Njyewe iyo mpagurukiye kuhangana nawe tujombanye umunwa. Ndawukujomba mama. Nakuwemo ivata. Icyo cyo ntiyiziho. Ntabwo uzaheramo nta bitutsi bikatirwa imyaka ijana. Nawe ariko buriya wa murezi. Nimwitonde dore ibi bintu birimo kuba ku bantu barimo baza bitimbura amahanga muri iyi mihanda batanamazemo n'umwaka batazi ibyo ari byo ikindi nshaka kukubwira iyi mihanda tuyimazemo igihe itondo banze ubone umurongo ngenderwaho wayo ntago gutwika ari ugusara bro mugende buke bizikora ariko ga nibyo nigeze no kukubwira turi ku gasaro buriya nubona umwana abu wawe abu wanje abu wundi muntu abu wa Claude abu wa Eric ukabona n'umwana ari mwikosa hari nk'abana urugero biba ariko abana biba mu buryo bubiri hari umwana wiba kubera ko ari akabandi ari imico mibi yifitiye muri we cyangwa se kubera ko ari ibyo yigiye muri bagenzi be hari n'umwana wiba kubera ko ashonje wimufata ngo yibye kuko ashonje ngo umuhe ibiryo nurangiza umwihorere mufata umukubitire ko yibye nurangiza umuhi birya ryahage nurangiza umubwire utubutaha ntago biba barasaba nkuko mbiguhaye niyo nsaba nari kubiguha ntago ari kunyiba nuca ku mwana arimo gukora ikosa ukamwihorera niwumva umwana warunaka tutse umuntu mukuru uwo muntu akamwihorera akigendera buryo uwo muntu hari igihe amwihoreye kubwa impamvu z'uko ari watutse niwa bashobora kumwikoma bavuga bati yadukubitiye umwana ngo aramututse ariko wowe wihitira ntago wakabaye ugenda uvuga ngo sinjya tutse wakamufasha ugaca umunyafu ukamuhana ukamwereka ko gutuka abantu bakuru atari byo yambaye ipantaro ntago zikibuno icyo mbyinisha nka gutya ariko mana ya Kutakigira isoni. Oya isoni rega zirisha uburozi. Ujya wifuza ko umwana wayareba nk'ikiganiro wakoze wenda nk'uko nguko izo private dance. Mpari kubwiwe nanamuganiriza kirebye akagira icyo akimbazaho. Abantu ni abantu kandi buriya abantu bose. Abantu ni abantu aha turi ni ahantu kandi aha tutarahaza hari abantu. Aha hantu tutarahaza hari abantu. Seriza ufite abana babiri ibitekereza kuzashaka umugabo nteganya kuzashaka umugabo cyane rwose none se ko ari abo bavuga ataka kasongo yiho wakigerereza ko none se nzaburundi nawe wakasongo yiho ugira ngo wese ubwo babiri byahuye ubundi rega buriya rega ubundi buriya kugira ngo umuntu aba kasongo yiho abiterwa n'uwo arimo abibaho iyi mihanda udakaze ntago wahaba ariko iyo mu buzima busanzwe ndatuje ku bantu munzi murabizi ko ndi umuntu utuje murabizi ko ndi umuntu uganira useka utanatuje ntiwishima ubyina twahamagaye batubwiye ati shit ndi n'umuntu ucisha make ngewe ariko ntabwo uhamagara nkawe yiriza buriya ikibi ni ugutinya umuntu ugiye urasinjya ntinya abantu ndaguhamagara wakanga ko tuganira nkipowe nge ndi n'umuntu ucisha make ndi umuntu wumva ndi n'umuntu ugira n'impu none reka mbabwira kandi kantu mutazi rero kuririza buriya abantu ntago babizi kubera ukuntu bahora bambura ameze gutya nashanyaraye ntago muzi ukuntu buriya ndi emosiyoneri ewe njyewe ngira emosiyoni za danje ariko yigo riza mbwira ikikuriza nzakuriza sha siripurize yose irandiza nubwo wantunguruka amabomba yo kugati ntago kumbabaza ko wabikurahe wabikuraye akose buriya ntushobora kwikaruma imbere y'uwo muntu yakubabaje ariko wagera hirya hatakorera ukarira kenshi ngendira amarira y'ibyishimo ntibibaho kuko noneho iyo dutandukanye sinibuka n'ibyo wambabaje keretse wenda keretse si ubu wakora iki icyo wakora cyose kugira ngo ndize keretse wenda ndize tukina ari kumwe ariko noneho niyo ngiye kuri wese nza nabyibagiwe ko numva kugufata mu mutima byoroshye kuko njye ndira amarira y'ibyishimo niyo marira menshi ndira mu buzima bwanjye njyewe ndira amarira y'ibyishimo mu buzima bwanjye niyo marira menshi ndira ku buryo njyewe sibona nka gutya ahantu mba ahantu nsigaye ntuye nturanye n'umwana nta munsi n'umwe ntabyuka ndiza keretse iyo mbyutse akiryamye
cyangwa nkagenda kiryamye afite nk'imyaka 2 noneho ntagwa zikuvuga noneho sinza ahantu yabikuye tu yamimbye akazi najya nyita bari sinza ahantu yabikuye bari ntanubwo azino kuvuga sinza ahantu yabikuye noneho nakandi kana ko mu rugo nako kitwa Alia akita bari bari ya nabari noneho ajya byuka agapfukama munsi y'urugi igipangu cyabo harebana no mu rugo harebana nuvuga ngo bafite akantu kagaryango kari mu gikari kareba mu gipangu wacu noneho ni urebamo nyine n'umuntu mukuru yarungurutse marebamo noneho ajya arabyuka akapfukama ni kinini gifite nk'ibiro nka 15 kandi afite imyaka 2 Niki nyine ni cyana kifite umubiri mwiza kibyubushye kabisa. Noneho arabyuka akarunguruka makambira ngo bari agahamagara bari niyo ntahari bara niyo ryamye barambyutse. Agahita ambira ndagukunda. Ibaza umwana kubyuka akubwira ngo ndagukunda. Utawumva emotions. Mitandira mba numva umugisha mbyuka nyutabaho. Hello guys, hope ko meze neza kananye basoza kandi bifuriza ibihe byiza moro y'Imana bane namwe mu cy'Imana ukomeze kubarashyira muri byose. Uyu munsi rero urabona ko ndi kumwe n'umumama mwiza nago ndi bumwita umukobwa nge numva bavuga ngo umukobwa mwiza we. Kandi ari umuntu w'umubyeyi ufite abana tunganya nubwo abantu abe barusha imyaka abanje ariko turanganya. Afite abatwini nanjye afite abatwini ako muramuzi sina ngombwa ngabanze ngavuye ngo nitwa gutya ariko mbere yuko muha ikaze reka mbanze mbibutseho mwagenda mukigira imodoka mu carbon rushya rw'agateganyo ndetse n'urushya rwa Burundi aho nahandiro ni kwa mwari mukirema kuri mu gihe cy'Kigali inyamirambo munsi ya tapis rouge ku cyapa cya bisi zijya Nyabugogo niho yigishiriza wamamagara kuri 0788 48 37 22. Liza ufite perime yewe nta niyo nshaka none se ko nshaka kukujyana kwa mwarimu kerema nawe akayiguhereza kandi njyewe nitwara n'amaguru yawe se nicyo ushatse kuvuga perime mfite iri mu bwongo kandi njyana aho ngomba kujya iyo ngiyo polisi rero ntabwo wayiyereka njyana aho ngomba kujya ni yingi yabonye maguru y'ukubona byumvise ngwaye ikaze rero kuri Fridos official n'ubwa mbere uhageze ako nizere ko abakunzi bacu bari bukwishimira uri umukobwa bakunda uri umumama abantu bakunda cyane ngwaye ikaze kuri Fridos official murakoze cyane ndabasuje abantu kuri Fridos official subwa mbere duhuyeriza mu kiganiro turi buze gukundana I know nuko niyo twakwangana ntari oya tugomba gukundana ikiza n'urukundo ibintu by'urwango rwose njye abantu bananyanga sinye nyine njye umuntu uri buze kunkunda turaza gukundana ubunyanga nawe rwose I'm ready to hate you wow ako burangwemera uburyo ibintu byose wawumva nta kibazo bitwaye kuri wowe bakwanze bakuvuze nabi nakibazo reka nkubwire Fridao mu buzima bwawe ujye wicara uzi ko ubuzima bw'isi ni up and down hasi hejuru kabisa ese riza ntagiye ujya ugivinga up mu buzima bwawe ntibishoboka uzi impamvu bidashoboka na givinze up inshuro nyinshi kandi nkasanga icyo naretse n'ubundi cyari kuzakunda cyangwa si cyananije nari kuzakimenyera wow nkahita mbona ko nahombye kabisa ufite ibintu ufite ibintu byinshi umuntu yakwigiraho cyangwa yakurebera akaba yagera kure hashoboka bitewe nawe so ndagira ngo rero tuganiririza ahangaha niyo mpamvu nakubuzanye njyewe nagutumiye mu buryo nk'umuntu nanjye wanserereje igihe kinini ku mbuga nkoranyambaga ndakurakara ariko biza kugira ngo birashira ubu ngubu kuko nyine urumva nyine byaje kugira ngo birarangira ubu ngubu nta kibazo mfitanye nawe rero mpamvu navuze nti reka ngutumire n'ahangaha tuganire ariko bisanzwe abantu batazanaguma kugira ngo hari ibibazo tugirana bituma tudakorana nabyo biba byabaye byarangiye kandi ibintu by'imihanda tuba dufite natwe ibyo turimo ahangaha so rero hari nk'umunsi nigeze kukubona na dore imbogo kweri
urimo muri mu kigana ariko umva mwakije umuriro byatari mwisize tsenda mukana yivuga ati ubu ngubu rwose muri gutuka abantu ako ikintu cyanangaje icyo gihe nuko riza wowe no mu no muri comment cyagize ku mantere nyinshi cyane cyangwa ku bihumbi bingahe nigeze mbona hari umuntu gutuka muri comment ahubwo batutse babana mu gango wishinzeriza ubundi riza abantu baragutinya bo bakurikira na social media no kuvuga ngo uretse n'abakurikira social media nabo tuzihuriramo tuzikoranamo ntago ari ukuntinya kundi njyewe njya kubwira umuntu nabi cyangwa kugira ubwo ngutuka warengereye bikabije vavara tukana pe bitari na byiza bitanashimishije ariko vava ntago arabyuka vava ntago arabyuka ngo atekereze ngo reka ntuke Firdausi we biza ntago arabyuka ngo atekereze ngo reka ntuke Riza ahubwo hari ukuntu Riza aba yabigenje bituma vava afata umwanzuro wo kumutuka wenda kumutuka gutukana si wo mwanzuro mwiza cyangwa se woroshye kurusha ibindi urumva ariko abantu twakira ibintu gutandukanye hari ukuntu abantu biha umuntu ukabona ko bageze ku rundi rwego iyo umuntu ajya kujya kuri social media TikTok n'izindi akavuga ngo dori mbogo dori amabyi dori musuzi dori ngegera dori mbobo warabamutukiye dori ngegera dori mbobo dori ki umuntu yibereye muri social media afite ibyamuzanye arimo arihigira ubuzima bwe cyane nkuko nawe uri kujya kuri TikTok n'undi wari we wese arimo muri izo mbuga nkoranyambaga afite icyo ashaka niba adahwanyije n'icyo ushaka cyangwa akabavuze ku muntu ukunda witangira kumutuka kubera yuko adahamanyije nibyo ushaka kuko njyewe ndiriza Firdausi ni Firdausi uko biri kose hari ukuntu uko biri ko bari bamuzonze bamutera amabuye bose adafite n'umwe wamuvugira kubera iki se aka kanya ko wamwihoreye ahubwo nawe uri kuvuga ati bisibyo